ni ku birometero bibiri gusa ukiva mu isantere ya Mugorora mu karere ka Nyamasheke. Hakaba ku muhanda Rusizi Karongi ukimara neza neza kurenga akarere ka Nyamasheke winjiye mu ka Karongi. Ukinjira muri uyu muhanda mu gice cy'akarere ka Karongi usangarwa n'amakorosi menshi asa natangaje, ariko rimwe muri yo rikaba ryitiriwe izina rya Dawe mu ijuru. Ucyumvira ijambo Dawe mu ijuru, ikiza mu mutwe nta kindi usibye isengesha abakristo mu madini n'amatorero atandukanye ku isi bahuriraho, haba mu rurimi rw'ikinyarwanda n'izindi ndimi. Habimana Marte n'umusaza uri mu kiruhuko cy'izabukuru, nyuma yo gukora imyaka myinshi atwara imodoka itwara abagenzi, akaba yarakoreshaga uyu muhanda mu gihe wari ukiri mubi cyane. Kimwe n'abandi benshi bagendaga muri uyu muhanda baratuvira imuzini muzinga ibyiri korosi ryagize abenshi abakristo kubwo kuritinya, mu gihe uyu muhanda wari ukigoranye kuwukoresha, dore ko ngo hari n'abatari bake baburiye ubuzima bwabo mu mpanuka zagiye zibera muri korosi. Bakundaga kumpanga babyitaga kibuye cyangugu, kuko urabona amazina yarahindutse. None ubwo twarazaga, ariko mbere yo kuza twamazaga kwiragiza Imana tugasenga, tukavuga turi mu muhanda Imana idufashe rwose tuze kwigerera, iyo tudahuye n'ikibazo cy'imvura, tudahuye n'impanuka Imana ikabidufashamo tukaza. Iyo twahageraga rero twagombaga guhagarara, ndetse abanyabwoba bakava muri bisi, abadafite ubwoba bakagumamo, tugasubira inyuma. Twasubiraga inyuma inshuro ebyiri, ya gatatu tugakata tugasohokamo tukagenda. Ariko abasigaraga muri bisi rero basigaraga bose bavuga isengesho ryabo ngo rya Dawe mu ijuru. Iryo sengesho ryazanywe n'iryo koni rya Dawe mu ijuru nyine, ariko ubundi iryo zina ntiryagombaga kubaho. Ni uko bahasengeraga cyane ababaga bari muri bisi. Kandi icyo gihe rero urabona bisi mu Rwanda zari nkeya, twakoreshaga bisi za utarakorwa gusa. Ni ukuvuga habaga harabicaye, harabahagaze, cyabe bisi kigahengama kikagira gite. Impamvu ko hari kuri Dawe mu ijuru wari umuhanda w'igitaka, imodoka harajya niba ari bisi ihageze ya utarakorwa bigashaka ko abasha guhagarara agasubira inyuma, yatera rivansi kugira ngo abone uko abasa kudukatira abagenzi batabenuka, kuko hari ahantu hacamye kurusha hano. Yanyuraga hano ahita amanuka, iyo uyu wabaga gakeya ufitaraga feri hehe mu manga ko bisi arahirimye mutagisera hagwa. Hari imodoka yikuye wasa yahaguye ipakiye ibiti bite, nuko wari umuhanda mubi cyane. Icyatumye bahita kuri Dawe mu ijuru nuko hari korosi rimeze nabi cyane. Noneho umushoferi Yesu hageze, abantu bari mu iyo modoka bakavuga bati Mana wa Mana udukize iri korosi, kuko yari cyane cyane nk'imodoka zimanuka ziva Karongi zerekeza Nyamasheke. Iyi modoka iri gukata imanuka ikare hepfo n'umukingo muremure hasi, kuryo yibeshye gato ntawaharokoka. Ubwo rero barahagiraga, buri mugenzi wese akabanza akavuga ati wa Mana umfashe ndenge y'ikorosi rwose kubera ko hameze nabi. Ni naho iryo zina ryavuye ryonyine Dawe mu ijuru ryaturukaga, kuko iyo umuntu yahageraga ari mu modoka yabanzaga gusenga kugira ngo yabone arenze iryo korosi, yumvaga aruhutse mbega mu mutima kuko hari ahantu habi cyane. Abanyuraga muri uyu muhanda bahamya neza ko iyo bageraga kuri Dawe mu ijuru nta kabuza benshi batekerezaga ko bashobora kubasiga ubuzima mu gihe hatabaye impuhwe z'Imana. Gusa kugeza magingo aya, haba kuri Dawe mu ijuru kimwe n'uyu muhanda wose wa Rusizi Karongi hamaze gutunganywa, haragurwa, ndetse uyu muhanda unashyirwamo kaburimbo. Ese izi nkeke abakoreshaga uyu muhanda bagiraga bageze muri Dawe mu ijuru zaba zigihari kuba wugendamo nyuma yo gutunganywa? Ubu haje amajyambere nyine, haje kaburimbo, ntabwo abantu bakigira ikibazo. Kaburimbo aho ihagereye nta kibazo gihari, imodoka irakata yihuse cyane nta kibazo. Baradukuriye cyane kubera ko ubu imodoka irakata nta kibazo, n'izo bisi hasigaye arimo kositeri murayareba ko hakata nta kibazo, hameze neza ntabwo hateye ubwoba. Igihamya cy'impinduka ku miterere y'ahantu hateraga ubwoba maze benshi bigatuma n'abadasenga bayoboka isengesho, ni uko ngo iri zina rya Dawe mu ijuru ritagikoreshwa, ahubwo ngo hahawe izina risa n'igisubizo, aho ngo muri Ikorosi yasigaye yitwa muri Yesu Ashimwe, kuko nta mpungenge namba hagiteye. Ubu hameze neza cyane, ukata neza nta kwiruga ushingimiranya, kuko umuhanda warongereye uba mugari. Izina ryarahindutse ntabwo hitwa muri Dawe mu ijuru, ahubwo hitwa muri Yesu Ashimwe. Kubera hagiye kaburimbo Ikorosi ryavuyemo. Uyu munsi ibintu byabaye uburyohe, imodoka irahakata ni ukunyerera nta kibazo rwose, ubicyari Dawe mu ijuru bahise muri Yesu Ashimwe.